Uzira ikindi, mugende mwese, umugabo wanjye abarongore. Nibanze ni ukuri. Tugende se, tugende ndebe ko ushoboye akazi kose. Ariko murashaka iki? Ariko se ibi ni ibiki? Mujyane mu Tere, ibi bintu uri gukora uzi ingaruka zabyo? Ibi bintu uri gukora imbere y'umwana wa mukobwa wamba, ngirira impuhwe koko. Tere, ibi bintu uri gukora uzi ingaruka zabyo? Arebye se. Oya. Reba ibyo ureba. Yehova Mana ishobora byose, mutegetsi w'ikirenga uzarimbagura ubutegetsi bw'isi bigaragara ko ntacyo bwagejeje ku bantu. Tere, wambabariye ugaha umutekano umwana wanjye, ngiye ko amaze kuwunyaka. Ntabwo ubona ko ibintu bibangamira umwana wacu kuko mu by'ukuri reba inzo fame ibi ngibi uzabibwire nyogokuru wawe ko wa mukobwa we wambabariye koko. Genda wicare na bagenzi bawe hariya n'ibishya ndaguha. Mana yanjye so. Shyiraho imboga. Tereza arapfuye. Shyiraho imboga. Mbabarira, ibiryo n'ibishya ndabaha pe, ariko Ugiye kudukubitira mu Akira n'akabezi. Ariko se uri mu biki koko? Uri mu biki wa mugore wambabariye ko wasomanye na benshi, ibyo baguhaye ntibihagije? Reka tubikorera. Ngo butiki? Mwabyumvise, mujyane mu cyumba ku buriri bwanjye Pame. mwese abarongore. Ariko urumva ibintu umwana wanjye aba ari kumva mu by'ukuri? Kamubwira aka kagabo kawe ni akabukuru wagiye kumuca. Ubu nuba ngenda. Yarashoboye no kumuca inyuma. Amatwi yanjye ari kumva cyangwa ndi kurota? Wageze na Tadeyo sinababonye. Ngwaye rugari wongeyeho na ngenzi wampawe byinshi nibyo bikuzanye kunderanya n'umugabo wanjye. Niko muko. Uze kurongora, reba hano ngewe nakuye. Tugende se, tugende ndebe ko ushoboye akazi kose. Ariko murashaka iki? Ariko se ibi ni ibiki? Mujyane mu Tere, ibi bintu uri gukora uzi ingaruka zabyo? Ibi bintu uri gukora imbere y'umwana wa mukobwa wamba, ngirira impuhwe koko. Tere, ibi bintu uri gukora uzi ingaruka zabyo? Arebye se. Oya. Reba ibyo ureba. Yehova Mana ishobora byose, mutegetsi w'ikirenga uzarimbagura ubutegetsi bw'isi bigaragara ko ntacyo bwagejeje ku bantu. Tere, wambabariye ugaha umutekano umwana wanjye, ngiye ko amaze kuwunyaka. Ntabwo ubona ko ibintu bibangamira umwana wacu kuko mu by'ukuri reba inzo fame ibi ngibi uzabibwire nyogokuru wawe ko wa mukobwa we wambabariye koko. Genda wicare na bagenzi bawe hariya n'ibishya ndaguha. Mana yanjye so. Shyiraho imboga. Tereza arapfuye. Shyiraho imboga. Mbabarira, ibiryo n'ibishya ndabaha pe, ariko Induru fata ibiryo. Wareka kumenera umuceri w'agapipi, zana uwo muceri akajya mu Yashyizeho imboga. Mwambabariye koko, nimwicara aha ngaha muko, nimwicare ndabaha rwose nta kibazo, ariko mumbabare ntegure umwana wanjye amafunguro, ntacyo bintwaye ngewe. Si koko tere, wambabariye koko, aba basinzi bawe uza igenda icara hariya. Reka nkubwize ukuri mutabona ndi kwi Barongera ngo nse ku mugabo wanjye ngo yicare ku gisonga. Umuduhaye ngo ajye Pame. kucogora ntibimunaniye. Pamela. Pamela je mu Pamela Ko je nyoka ananiye. Pamela. Ko nyoka umva mukobwa wambabariye koko. Tugenda tubyiteke, Pamela, genda tubyiteke. Icyo cyana cyawe kirasuzugura kibwira kije mu nzu ni wowe kiroba. Pamela, mbabara ujye mu nzu, sinshaka ko amaraso agutarukira, genda. Amaraso asa n'ugiye kubaga inka cyangwa ingurube. Ugiye kubaga iki? Reka nkomeze mbihorere, mukore ibyo mushaka byose, mukore ibyo mushaka byose. Reka mbabwire wazibaho banagenda mu nzu mwana wawe, genda sheri, genda. Ugire mu nzu Pamela, gira mu nzu, mukanya ndaje nkwereke uburyo Tumaze telefone yaskosha umva ubwo yereje umwana muto agiye kubarongorera hano hantu. Urabanza. Wa mukobwa mwambabariye, ariko muri mu biki koko? Tere, wakiha tere. Ngwaye uruhushya barongora. Umpaye uruhushya ngire nte? Barongora. Umpaye uruhushya mbarongore? Wowe warongoye n'abangahe ku kabari? Babiri. Ngira- Babiri baciye n'igitanda cy'umuntu. Njyewe ikintu kimbabaza ese tere. Gatatu bagira babiri. Bagiye batwishyuye. Tere, reka mbabaze ikibazo mwa bakobwa mwe, nubwo mwasinze nibura mwibuka gukoresha agakingirizo? Ikibazo cyanjye nakibuze, bagiye batakibuze. Agashisha uvuze. Tere, sinzi icyo ushaka, sinzi icyo ushaka. Agakingirizo. Agakingirizo. Reka mbihorere, mukomeze mukora ibyo mushaka byose. Mukanya isukari nimara kugera mu 1000 ndabereka. N'undi muceri mwiza. Denise. Sinzi icyo mushaka. Njye ntabwo nkari. Shyiramo n'agasupu. Agasupu gashyirwe mu muriro. Ariko murashaka iki? Agasupu kara. Tere, wambabariye koko ko nkwinginze ukajyana n'abakobwa bawe mukagenda mukajya aho mushaka, mukamvira ahangaha, mwamviriye ahangaha mukagenda. Bamwe. Murashaka iki ahangaha? Aha iwaje ariko. Aha ni kwa mugabo wanjye. Nyine jyana n'inshoreke zawe, niba ari inshoreke, niba ari iki, niba ari ingare zawe, mukore icyo mushaka, mumvire ahangaha. Mbabarire. Imana ishobora byose. Tere, wambabariye. Tubabarire. Muri kunsharija mu kanya umuriro nugera mu 1000 ndabereka ko ntakina. Zahiye. Urangira ko yitwa mugabo kagabo. Nawe tugende twishyura amafaranga yawe. Amabyibu umugabo wanjye. Umugabo wanjye. Baragahombera mu bitare. Umugabo. Tere, ndabinginze nimumbabarire. Agiye kudukubitira mu Akira n'akabezi. Ariko se uri mu biki koko? Uri mu biki wa mugore? Wambabariye ko wasomanye na benshi, ibyo baguhaye ntibihagije. Reka tubikorera. Muranyumva. Uri kumuha akabizo kandi tuvuye kumucinya. Ntabwo wabonye mushinyuma. Kuva hano. Mu by'ukuri ndashaka kumbwira, sobanurira, ni iki mwakoze koko mu by'ukuri? Ni ibiki mwanyweye? Wa mugabo we. Ubusinzi bwawe. Reka kumbaza ubugogi. Ibyo ntabwo binde. Umugore w'abagabo babiri bamuryamyeho. Ngo kutararangiza amashuri wakihangana. Ibyo birakureba. Wakihangana. Birakureba. Ntabwo bikureba. Wakihanganye ko siko twabanye twararanye irondo ukita kuri barumuna bawe, kuzi ko nyoga ataragera mu gituro, wakihanganye ko. Mbite cyanjye ni igenda. 500 gute se kandi? Yaciye igitanda agenda atuma batanyishyura. Munyishyure njye nigendere. Ubusambanyi mukora buzabazana virusi itera sida. Si icyanjye. Reka nkubwire ukuri, wabonye kariya gakobwa muri kumwe ukuntu kashizemo kabaye nk'urudodo cyangwa kirida bihaganyuze amaze kurya inyama. Ni akazi kanyu, ni akazi kanyu, ibyo birabareba. Nawe uragashaka. Ibyo birabareba, ibyo Nawe birabareba. uragashaka. Ni ukuri ayo matama yawe. Wambabariye kuzi ko mfite umugore nubwo yananiye. Ngirira impuhwe. Simbizi. Wahindutse umwana we, wakihanganye ko nyoko yarangwaga no kwicisha bugufi muri uru rusisiro. Reba kuntu ibibero byose washyize hanze. Ese ibi ngibi nibyo biha umwari w'u Rwanda agace? Wakihanganye ko kuri mwiza, mwagerageje ukisubiraho ukagira indangagaciro z'abakobwa bariya bagushuka kariya kashi. Kakusakoreza. Sha reka nkubwize ukuri, umuhano jyayo ntuma reka nkihore gusa nuko bawuca, ariko mwakihanganye ntababwira iki. Ntabwo bikora abagabo. Tare uzi ibintu k'akagabo kaba kambwiye. Cyangwa hose nyine. Kambwiye. Ngo nende k'ubusambanyi. Ngo nende k'ubusambanyi, ngo mama ngo yari umuntu mwiza. Birakareba. Wakagarebera kure. Yumubwira ko nyoko yapfuye. Ngo papa ngo bakuranira. Urashaka kubeshyaga. Ubusambanyi zarwo wamuhaye. Kareke yanze kandi. Mugabo wanjye hanze. Kaduha ibiryo twere. Yego kagabana ko kasinze. Kubijyanye. Kuko bijyanye turajya ute? Ko yarahuye nawe. Turajya ute? Ni ibiti biri. Turabona ibiryo gute? Waduha ibiryo wakagabana. Duha ibiryo. Duha ibiryo. Ngwino nkubwire wowe, ngwino hano. Mbi cyatanu cyanjye njye nigende. Mbi cyatanu cyanjye. Ayiwe. Mbi cyatanu cyanjye nyigendere. Bere tugende birakomeye. Twigendere birakomeye. Twigendere.